Aha yaravuze ngo ndakwangiriza isura ku buryo nta wundi mugabo uzongera kukubona ngo agukunde. Ah, baruwete. Hari amagambo ngiye gusimbuka kuko ntagomba kuyavugira aha. Aramubwira ati: "Dore ko ari cyo mwiratana." Ay, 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 ay. Turi kumwe. Arangije aramufata aramuruma. Aya ni amenyo ngo yashaka kumuruma ku reba. Yawe. Dore ukuntu yagize umwana, bro, munyihanganire. Ndebera ukuntu yagize umwana sekani. Dore, dore, finally, enough, it's enough. Ndebera umwana w'umukobwa, dore, ndebera. Yewe, uri imbere ya RIB nawe ntabwo azavuga ko yashatse kumugonga, azavuga ko ari nka accident yakoze, bajye mu Reka, ma reka, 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 reka se, bite byawe? None se ntihari umumotari? Erega wibuke ko hari umumotari ugomba gutanga ubuhamya. Muri kumva? So Jihadi ya mpano nageramo hariya, ubuzutu barahita babumena, nta miyaga, barahita bamurongora. Urumva Jihadi arababonye imboga yizanye. Karame, karame. Amagambo y'umugore wa ya mpano urayumvishe? Nayumvise, ni case nari nyizi kuva ku wa gatatu. Wabashije kumva aya magambo? Oh, intuza icyo naje uri kwerekana, ntuza kuriya kuntu yakomeretse n'iriya chat ya mpano. Ariko kuva ku wa gatatu ya mpano yagiye i Gisenyi, ibyo nari mbizi, nari mbimaranye iminsi nk'ine. Ya mpano arafunze, urabizi ko afunze. Yari ari i Gisenyi, ntabwo ndakeka ariho yafatiwe. Ariko ikibazo nibaza, urumva, kuko ku wa gatatu nibwo twabimenye nka nyuma ya saa sita ko ya mpano yakubise umugore, yarangiza akanamugonga. Ah, uri kubwira Hanyuma ya mpano agenda agiye i Gisenyi, kuko yari yagiye Rubavu. Urumva, ari Rubavu rero hari abatubwiye ko yafashwe, ariko Ndebera uru ruzingo rw'umwojoro rukagenda rukazengereza umwana w'umukobwa nk'uyu nguyu, bro. See the beauty. Ariko urukundo rubaho, ngewe ntazagira unkunda. Ndebera, ariko hazagize umukobwa, hazagize umukobwa unkunda urukundo nk'urwa Vava akunda ya mpano, akankunda bya vrai, urwo rukundo rubaho. Bamukora se ko bavuka rimwe? Abakobwa bazima se ko bakunda kwikundira abantu ngo bigize aba bad boy? Urimo kumva? Uzarebe, uzabirebe, uzabyitegereza, uzasanga abakobwa Iyi benshi kosho bakunze de la kwikundira forêt aba bad rero boy. Ubu turi kuvugana, iyi cochon de la forêt, iyi ngurube y'ishyamba, ubu turi kuvugana RIB, amakuru mfite yamukaciye, kuko uyu mwana w'umukobwa akimara gutoroka urugo yahise agenda ajya gutanga ikirego. Amakuru ambwira ko yatanze ibimenyetso byose. Aya makuru ari very sensitive, ariko ngiye kuyavuga. Muzi impamvu uyu musore yakubise uyu mwana akamuca amazuru? Muri kuntega amatwi? Mhm. Amukubita Ubwo se yamukubise amuca amazuru, hari amagambo yagerekagaho. Yaravuze ngo ndakwangiriza isura ku buryo nta wundi mugabo uzongera kukubona ngo agukunde. Ah, baruwete. Hari amagambo ngiye gusimbuka kuko ntagomba kuyavugira aha. Aramubwira ati: "Dore ko ari cyo mwiratana." Ay, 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 ay. Turi kumwe. Arangije aramufata aramuruma. Aya ni amenyo ngo yashaka kumuruma ku reba. Yawe. Dore ukuntu yagize umwana, bro, munyihanganire. Ndebera ukuntu yagize umwana sekani. Dore, dore, finally, enough, it's enough. Ndebera umwana w'umukobwa, dore, ndebera. Yewe. Ndebera, bro. Beyond imagination kabisa. Reba isura uyu mwana afite inkovu reba man, dore amenyo, bro, man, ndebera, ndebera, dore umwana, ndebera agahinda umwana afite mu maso. Oh, no. Ndebera agahinda, no, ndebera agahinda umwana afite mu maso, bro, ndebera agahinda umwana afite mu maso. Ndebera Imana agahinda Imana umwana afite mu imufashe maso. kabisa, Imana imufashe kabisa. Bro. Reba, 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 yaramubaze. Reba, reba, dore. Ariko wagira ni ipasi. Aha no kugwa kuri Ah. moto. Aha wapi? Kugwa kuri Hano moto niko yavuze. Hano yaramukubise ahubwo. Kuri moto aragwa. Ariko se ntabwo reka avuye hano kuduha ubuhamya kije none iki ngiki nacyo barashwanye mu modoka, urimo kumva? Amusohora mu modoka, umwana w'umukobwa amujugunya mu muhanda, umwana ashaka moto ngo atahe. Akimara kurira moto, urimo kunyumva, ya mwana asubira inyuma, aragenda aramwurira, agonga moto, abaca hejuru. Ibi ntibibasha kugaragara. Hariho umwana yarashwaye, yaramugonze bro. Hari amafoto ntashobora gushyira, bahita bambaninga, urimo kumva? Aramugonga ashaka kumwica, n'umumotari barakomereka. Babyita tentative de meurtre, ni ukugambirira kwica umuntu. Ndebera uru ruzingo. Godi. Dore njye nakoze, nahise dore urumogi, dore urumogi, dore, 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 nguru yararufashe nguru. Naravuze ibi kimara kuba, ndavuga nti ndakugenda. None na story y'urumogi igiyemo, none ubu baranamupima mu maraso, byo byanga bikunze tu. Wowe iki ya mpano nahise ntangira reba, dore nguru ararufite. Njye nguru. Kandi within 3 days, nguru niyo urumogi, wahashize iminsi 3 runyweye ruragaragara mu maraso. Dore ngo nguru, nguru, nguru. Oh là là. Dore. Amezi Warubonye? 6. Nguru ararufashe, nguru, nguru, nguru ararufashe, nguru, nguru ararufashe, nguru, nguru, nguru. Njye video nafashe akangaka gatoya, ariko video yose irahari. Uyu muginga akanywa urumogi yarangiza, dore umwana ukuntu yamugize bro. Regarde ici, hari amafoto ndi gutinya kwerekana. Dore, dore, dore umwana yamugize inyama. Arangije urebe ukuntu aya mabyi amanipira. Arangije yiyandikisha iyi message ngo nundega, ngo kugira ngo njye muri RIB. Dore ukuntu yanditse ngo aho kugira ngo njye muri RIB, ngo ariyahura. Ah, kwiyahura. Urumva ukuntu kimanipira? Dore ngiyi message, reba message yahise amwandikira ngo aho kugira ngo nitabe RIB, ngo ndapfa, ngo ndiyahura. Ni ukuri kw'Imana. Ehe. Ni ukuri ahubwo si Arangiza Diane. akavuga ngo Mbigusomere se? kugera ahantu Bisome, bisome. Ok, reka mbigusomere. Bro, you go, you wagenda. Icyo nakubwira cyo ari ukugira ngo njye kwitaba RIB, nakwiyahura ugasigara wishimye. Ni ukuri kw'Imana Diane, ari ukugira ngo nzajye kwitaba RIB, nakwiyahura mbigusubiriremo. Ni ukuri umaze kugera ahantu nakureka nkagusigana n'ibibazo byawe ku isi ukishima, kandi ndarahiye. Uzi icyo message igaragaza, Gadifa? Ya mpano we yari azi neza ko mu mutwe yamaze, ndabyita ibyo navuga ko kwica umuntu mu mutwe ukoresheje urukundo. Brainwashing. Aha, exactly. Brainwashing. Exactement. Kuko urabona ko kumureka bimukangisha. Urabibona? Nicyo kintu yashatse kugaragaza aha ngaha. Kumubwira ko yamureka arabimukangisha, ni uko azi ko bebe amukunda. Urakoze cyane. So erega mfite ama audio. So ikintu tuvuga ni kimwe rero, gitsina gore muri aha. Ariko se b'abafeministi bo mu Rwanda bagiye he? Ndebera gufata umwana nk'uyu nguyu. Ariko se wa mwana wabuze umugabo ngukunda, wabuze umuntu urukundo kuri mwiza, uyu yabuze iki? Ese God. Umva ukuntu byagenze. Yagonze umugore we tariki 24 z'ukwa gatatu. Nibwo yamugonze. Akimara Ubwo urumva yaramaze iki gihe. Yaramugonze, arangije kumugonga aramushimuta, amutwara mu rugo, aramukingirana, yanga ko asohoka, akajya amunopfora, amukubita, akubita ahushura. Fundi iguruka. Amukandaho fundi iguruka, akubita ipfukunyira. Yafashe umwana ashaka kumwica ahagaze, urimo kumva? Ibintu nk'ibyo biracyabaho kwe. Ariko noneho hari ikintu mwirengagije yamanje, ni ukuvuga ngo urumva akimara kumukorera uriya mwanda, urimo kumva bya bindi mwabonye? Ariko uyu mwana mukobwa ni kuva gusenya, ariko se ni utajya ku mupiri. Maze kumva ubuhamya bw'uyu mwana, njye nakurikiye amakuru. Muribuka inkuru nakoze ya mpano ari gusambana n'umukobwa kuri kamera, ba Jihadi baramaze gufungwa? Ya mpano ni igitangaza. Akimara kuva mu Bubiligi, murabyibuka, Yampano sinzi ibinyanga yakoze, uriya mwana w'umukobwa aramuhunga, arigendera. Amuhamagaye amubuze. Uzi ikintu yakoze? Uzi ikintu yakoze we, Piyonika? Ndimo ndagutegera. Yafashe umukobwa umwe mu bakobwa, bari abakobwa bagiye ajya abyinisha mu ndirimbo, urumva? Aramufata, amutwara kwa Bamporiki mu Busanza, yishyura hoteli, afata icyumba, amukuramo imyenda yose, urumva? Uwo mukobwa umubyinira? Yego. Arangije ahamagara umugore we kuri video call. Atereye ibyo ndimo ndagukorera. Ati: "Warebye?" Ahita amurongorera, ahita arongora wa mukobwa live, umugore we areba, bro, uyu mukobwa areba. Urukumva? Ndi kubyumva. Ariko urukundo, reka zambaze, urwo rukundo, reka zambaze ikintu kimwe: muri sérieux, abantu baba bakundana, mugira urukundo rwa nyarwo? Urwo ni urwa nyarwo cyane. Ntabwo ari urukundo, ni uburozi. Bahamagaye umugabo wo mu Bubiligi ari kurongora wa mukobwa wari wamucumbikiye mu Bubiligi, umugabo ahita amurecordinga, arabimpa, nibwo naje namagana. Yanahamagaye uwo mugabo abimwereka? Yamuhamagaye ari kwicunda bakurura mukobwa, byose ndabifite. Ko widine mbe ndakora. Ndahamagara, ndabaza nti: "Erega niho nahinduye ibitekerezo byanjye." Ndavuga nti: "None niba uyu nguyu hadaciye iminsi 2 nyuma y'uko atweretse n'amavideo, kubera iki yongeye kubisubiramo? Uyu muntu ararwaye." Murabyibuka mvuga ngo uyu muntu ararwaye, Yampano ararwaye, urabyibuka? Yeah, ndabizi. Ibintu rero bikimara kuba, babarira gufata umuntu ukunda, ukajya kumuhamagara kuri video uri kurongora undi mukobwa. Irimo kuba call fail. Reka nzisubiremo ndebe nimba izo wambwiye arizo. 07849666. Exactly. Zirimo ziraba call fail. Utari we yarahabutse. So ahangaha iki gicucu, ibintu ni iyi nkuru ni ndende, iyi nkuru ni ndende. So nyamuca iyi, kanza nkwereke. So abantu mwumvishe amagambo y'uyu mukobwa muri hehe? Abantu mwumvishe amagambo ya Vava murahari? Reka mwihamagarire, reka mwihamagarire, reka mwihamagarire. Yampano yashakaga kwica umugore we na ko fiancé we tariki amahanga, yarashaka kumwica. So ndashaka kugira ngo mbabwire ngo nyuma y'uko umukunzi wa Yampano atanze testimony, amaze kubivuga, muragira ngo ndenzeho iki? Ndenzeho iki? Hari ikindi mukeneye kumva?